Nongeye kubasuhuza mbahane ikaze mwitubana umunsi ku wundi ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababiro muranga mwiza mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo tumaze kubabwira haruguru uyu munsi rero tubazana inzu nshya iri mu karere ka Kicukiro murenge wa Kagarama iri mu kibanza gifite metero kare 450 harimo inzu yubakishije amatafari ahiye korotire yubakishije amatafari ya ruriba nkuko mwakomeje kugenda mubikurikirana muri video Iyi nzu rero ifite ibyumba bine salo na saramanje kuzine stoke douche na toilette eshatu imbere mu nzu mu gikari ifite igikoni ikagira n'ikindi cyumba cyo kuraramo ikagira douche na toilette byo hanze Iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 98 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri 07 788 584 15 iyi nimero iboneka no kuri WhatsApp watwandikira cyangwa se ukaduhamagara tukaguha n'ubundi busobanuro urenze ubwo ubonye muri iyi video kuri wowe rero uje kuri Nkiza Meble TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'iyi video ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho uwo mwanya Ntabwo ari amazu yonyine tubagirira kuko tubagirira ibibanza byo kubaka amazu yo guturamo mu mujyi wa Kigali mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose turaduhari ku bwawe nimero duhuza reba muri iyi video urayisangaho ubundi duhamagare uguhe icyo ukeneye haba kugura cyangwa se kugurisha urabona ko ni inzu rwose iteguye neza kuri washahaga inzu yo guturamo iyi ngiyi ntigucike nkwibutse ko iri mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kagarama muri karitsiye nziza ahantu heza hagendeka akaba ari ahantu uzishimira gutura wowe n'umuryango wawe iyi ni douche na toilette rero bya chambre principale urabona ko ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu uzishimira guturamo Kuri wowe rero ufite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi tukugira amasambu mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwawe nimero duhuza reba kuri iyi video urayisangaho ubundi gahunda yawe igende neza kuri wowe rero uje kuri Nkiza Meble TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'iyi video ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubona icyo tugufitiye tukimara kubishyiraho aha tugeze rero ni kuri anegisi inyuma mu gikari ariho dusanga igikoni niho dusanga douche na toilette byo hanze akaba ari ahantu uzishimira gutura ni inzu yubakishije amatafari ahiye korotire yubakishije amatafari ya ruriba nk'uko wakomeje kugenda nawe ubikurikirana ibikorwa remezo byose birahari imihanda umuriro amashuri byose ni hafi nimero duhuza reba kuri iyi video urayisangaho ubundi gahunda yawe igende neza parafirimo ngira ngo uri kwibona ni Jebusamu inzu iteguye neza akaba ari ahantu uzishimira gutura inzu ni iyingiyi nawe urabibona ni inzu isobanutse ikaba ari inzu ikwiri musirimu nkawe abari bamwe rero mu baturanyi bawe kuri wowe wishimye ugiye kwigura urabona ko uzaba ufite abaturanyi beza